yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ese imiryango yakongera igahura Cri du cœur d'une mère qui espère n'umuryango utegamiye kuri leta urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye nimudufashe kubashaka muraho neza bakunzi bacu mukurikiye abacu SMS TV mugira amahoro y'Imana nitwa ufite inema asumuta umunyamabanga w'umuryango SMS nkaba n'umukora bushake w'uwo muryango SMS na amagambo y'impine mu magambo arambuye y'igifaransa ni cri du cœur d'une mère qui espère mu kinyarwanda tugenekereje ni ijwi ry'umubyeyi utihebye umuryango SMS ni umuryango utegamiye kuri leta ufite intego yo gushaka abari abana baburi irengero mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994 no kubafasha kubahuza n'imiryango yabo uyu munsi tugiye kuganira n'umwana witwa Uwamahoro Marie France ariko kera yahoze yitwa Akimana Oliver baza kumuhindurira amazina nyuma yaburanye n'umuryango we rero mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994 icyo gihe yari mu kigero cy'imyaka 6 dukurikira inkuru ye kugira ngo dushobore kumufasha gushaka amakuru yo kubona umuryango we karibu Uwamahoro Marie France tuguhaye ikaze banje kubashimira kuko munyakiriye muri uyu muryango dushobora kuvuga mu magambo magufi ati ni umubyeyi utihebye nkaba mageze nitwa Uwamahoro Marie France nkumva ko bamfasha gushakisha umuryango twaburanye ubwo rero naje kuburana n'umuryango muri 1994 muri jenoside yakorewe abatutsi ubwo icyo gihe nitwaga Akimana Olive papa yitwaga Ntampaka Matthias mama yitwa Maria Therese mfite karumuna kanjye kitwa Sofia ubwo rero twaje guhunga nari nkiri umwana mutoya cyakora tuza kugera ahantu numva bahita igatoya muri Kongo ubwo sinzi ngo twaciye mu zihe nzira cyangwa se ibindi bikorwa bindi byabaye mu mayira simbyibuka gusa twarahageze twakirwa n'umuntu mu rugo rwe habaga abantu bakira abantu babagira neza baratwakira ubwo turahaba papa aza kurwara malaria cyakora sinagira amahirwe yo kugira ngo akire papa arapfa kurira aho ngaho mama nta yandi makuru ye nzi nako karumuna kanjye nta yandi makuru yako nzi nakuriye aho ngaho ubwo uwo papa wandeze numvaga bamwita ku izina rya Berekimasi ubwo byaje kubaho turahunga naho habaye imidurungano duhungira aho bita ingungu ubwo turahaba naho nari umwana uri gutangira gukura ndabyibuka twaremaga isoko bakaduha udutwaro tukatujyana turema isoko nuko naho turongera turahava duhungira aho bita muri Nyamazu aho muri Nyamazu niho naje gukurira naho ni muri Kongo ubwo urumva muri icyo gihe cyose sinigeze ngaruka iwacu mu Rwanda gusa nakuze nzi ko iwacu ari mu Rwanda n'ubu hari akantu mfite gatuma nibuka ko amavuko yanjye ari mu Rwanda kuko urukingo rwaho rwo muri Kongo hari urukingo babatera ku kaboko ariko njyewe ndufite ku rutugu ubwo noneho ngeze aho muri Nyamazu nza kuhakurira
banyita ku kazina ka kobwa nsa kwashakira umugabo ampindurira amazina anyita Uwamahoro Marie France ndumva ibi amagambo yanjye arayo murakoze ku bijyanye n'amazina mbere witwaga Akimana uri yego baje kuyahindura gute kugira ngo ube kobwa nagira ngo nabyo bisobanure biduhe neza ukuntu baje kumpindura amazina nitwaga Akimana Oliva mu gukura kwanjye niyo mazina numvaga bampamagara ubwo ngeze aho ngaho kuri urwo rugo banyakiriye nsanga hari umwana afite w'umukobwa witwa Nyirakimana barihisanisha n'iryo ryanjye rya Akimana aza kuba afite n'umwuzukuru witwa Oliva amazina yanjye bayankuraho batyo kubera ko ubwo nyine nta jambo nari mpafite gusa baranyakiriye barandera ndabyibuka no muri icyo gihe nari umwana ufite amavunja menshi cyane ariko nyine bandera nk'ababyeyi bakayampandura haje kurwara n'igisebe ku kaguru niwe wakindwaje uwo mupapa Berekimasi ndumva ari ibyo ngibyo none Marie France ndumva hari utuntu wibuka komeza utekereze neza wumve niba hari ibindi waba wibagiwe kutubwira kugira ngo tuzashobore kugushakishiriza umuryango papa wanjye yari umupapa ufite akaboko kamwe gafite ubumuga karacikiye mu nkokora gusa icyo ntibuka niba ari iburyo niba ari ak'ibumoso ntabwo mbyibuka ubwo aho nibuka twari dutuye ni mu kajagari ka Kigali mama wanjye rimwe na rimwe nabonaga afite itaburiya y'umweru niba ari umuganga niba ari umuvatariyeri simbizi rimwe na rimwe nkabona imyenda ya gisirikare mu rugo papa bayimeshe ntabwo nzi niba yari umusirikare cyangwa se wenda yari afite n'indi mirimo ntabyo nzi ubwo aho twari dutuye rero nahavuze ni mu kajagari ka Kigali ibyo nibyo nibuka murakoze ese ntabwo waba wibuka utuzina tw'abana mwakiranaga ntatwo nibuka ibimenyetso ku mubiri se nta kimenyetso wihariye nibura waba wibagiwe ukaba wabitubwira ntacyo gusa icyo nibuka cyo ku kimenyetso cyo mu rugo ni ururabo rwari ku muryango gutya rumwe rurandaranda hejuru y'umuryango ikindi iyo twabaga tuvuye muri ako kantu k'aho bita mu kajagari twameraga nk'abantu bagiye gutya agatsuko kamanuka ndumva ari ibyo nibuka nta bindi batubwiye ko mwageze Kongo uri kumwe na papa wawe mukaza gutumbika mu rugo rw'umukongomani witwa Berekimasi yego ese wakomeje kuba muri urwo rugo rwa Berekimasi ni nawe wakomeje gukurira nagira ngo nabyo dusobanurire ko byaje kugira aho ngaho twakiriwe nkiri hamwe na papa muri urwo rugo rw'uwo mugabo Berekimasi niwe wakomeje kunderanderana n'abana be ndahakurira ubwo igihe kigeze tuva muri Gatoyi ya Kongo turahunga naho haje kubamo utuntu dusa naho tubaye imidurungano duhungiraho bita ingungu ngungu twarahageze narakana gatangiye kushobora gukora utuntu runaka nikorera udutwaro njya no mu murimo bakaduha isuka kuko ari nawo murimo nkora nta wundi murimo mfite turaho bita ingungu ngungu naho tuza kuhava tujya aho bita muri Nyamazu nkiri hamwe n'uwo mupapa bita Berekimasi noneho tugeze aho ngaho ingungu muri Nyamazu ntangiye no gukura ngira utuntu two gutemberana n'abandi bana ndahava njya kuwundi mugabo ari we wandeze bwa kabiri nshaka umugabo ari homba bita Bayungu ndumva ari ibyo ngibyo nibuka ubwo ni ukuvuga ko
washakiye muri Kongo? Nashakiye muri Kongo ni naho nabyariye abana babiri b'abakobwa. Uwa mbere afite imyaka 15 ari mu kabiri siniya, akaba yitwa Uwezo Chloe. Uwa kabiri yitwa Isheja Nadine, nawe ni umukobwa. Ejobundi mu kwezi kwa mbere araba yujuje imyaka 12. Nta wundi mwana ndabyara nabo ngabo. Ubwo bavukiye bombi muri Kongo. Umugabo wanjye kuko we amavuko ye ari mu Rwanda, nawe yaje kugera muri Kongo mu buryo bwo gushakisha nyine ubuzima. Duhurira iyo ngiyo turakundana, turashakana. Gusa nyuma aza kumbwira uti ndashaka ko tutaha iwacu. Turataha ariko dutaha turi abantu bizanye, nta gahato, nta byo kuvuga ngo wenda turahunze se cyangwa wenda ngo hari uduhase. We niwe wagize ubushake bwo kuvuga uti tugende iwacu nsange umuryango. Ubwo umugabo mu minsi yashize muri izi mpuhwe zabayeho z'abajya mu murenge, tuza kujya mu murenge gusambijyamo ndi umuntu wabanje guhatwa. Kuko nari umuntu uvuga ute se nzajyayo abandi ko bajyayo bagahagarikirwa na basaza babo cyangwa se base nzahagarikirwa nande? Avuga mu gusezerana. Mu gusezerana. Ubwo abantu baranyigisha nza kubyemera njya mu murenge. Ubwo rero ubu ngubu ababwira uti tujya no mu kiliziya, wenda se hari igihe nabyo bizashyira bigakunda, ntabwo turajyayo. Gusa mu murenge aho twagiyemo abana banjye bari aho barakomeye, abana babiri b'abakobwa, umva umwe afite 15 undi afite 12. Ubwo nkurikije amateka yawe, urugendo wanyuzemo, ntabwo washoboye kugira amahirwe yo kugera mu ishuri? Oya, nageze mu gasomo kabagaho ikigoroba bitaga isomero aho muri Kongo. Nta yandi mashuri mfite, gusa mba numva ibyo bihagije. Gusoma urabishobora? Gusoma ndabimenyamo gake gake. Nuko urakoze. Ubwo rero mu gusoza ndagira ngo niba nta kindi wibagiwe ugire icyo wakwisabira abakurikiye inkuru yawe. Ni ukuri mbere y'uko ngira icyo nsaba abanyumva, ndabanza nshimire mwebwe cyane cyane mwabashije kunyakira hano, kuko kugira ngo mbabone ni nimero nafashe kuri radiyo numvise icyo kiganiro nyine. Ubwo rero mbanje kubashimira mwe mwanyakiriye, mukaba mwemeye guhaguruka iwanyu mukaza tugahurira hano. Icyo ni igikorwa cya mbere nabanza kubashimira. Ubwo noneho ubutumwa mbasha guha abatwumva, ubwo uwakumva iryo jwi ryanjye akumva n'ubusobanuro bwanjye akazabasha kuduhuza, byazaba byiza cyane. Ni ukuri ndabakunda kandi ndabakumbura, kuko hari igihe mfite abana babiri, hari igihe bicara bakambaza atari ku bundi mama, ko numva abandi bavuga ngo nyogokuru wowe mama wawe abaheye. Bari bakiri batoya, gusa ubu ngubu bamaze gukura abashije kubasobanurira ibyabayeho, kuko nabo bumva amateka ibyabayeho muri iyi si yacu. Ubwo rero uwabasha kunyumva akazabasha kunyumva akumva ko yamenya, akazaduhuza n'uwanjye waba akiriho. Ni ukuri byaba byiza cyane. Murakoze, Imana ibarinde. Urakoze cyane w'amahoro Marie France. Abadukurikiye mwumvise inkuru y'uw'amahoro Marie France wahoze yitwa Akimana Oliver. Mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda rero w'amahoro Marie France ari we Akimana Oliver yatubwiye ko yari mu kigero cy'imyaka 6. Yatubwiye ko yibuka ko papa we yitwaga Ntampaka Matias
yaje kwitaba Imana kuko we azu urupfu rwe bari kumwe yapfuye bari kumwe kandi yibuka ko papa we yari afite ubumuga bw'akaboko yari yaracitse akaboko kandi akeka ko ashobora kuba yari umusirikari kuko yajyaga abona iwabo mu rugo hanitse imyenda ya gisirikari nanone yibuka ko mama we yitwa Maria Teresa akaba yarabonaga rimwe na rimwe yambaye itaburiya y'umweru ntabwo azi niba yari umuganga cyangwa yarakoraga akandi kazi ko kwa muganga Marie France rero yibuka nanone ko bari batuye aho bita mu Kajagari Kajagari mu mujyi wa Kigali ubwo rero nanone akibuka umuvandimwe we witwa Sofia mu rugo iwabo bari abana babiri we na Sofia ubwo abakurikiye iyi nkuru uwamenya amakuru yose Marie France yaduhaye ari we Akimana Oliver akamenye witwa Ntampaka Matias wigeze kuba umusirikare wari waracitse ukuboko akamenya Maria Therese umudamu we ko yaduha amakuru akoresheje nimero muri imbere yanyu 0783 83 2747 kandi yabagize neza cyane Imana ibahe umugisha murakoze.